Muraho neza, ikaze kuri YouTube channel yacu yitwa Amategeko y'Umuhanda, Traffic Rules. Niba ari ubwa mbere, kanda subscribe, ukore share na like kugira ngo ntucikwe n'amasomo tubagezaho buri munsi. Uyu munsi rero twabateguriye isomo ryerekeye indwara zishobora gutuma wimwa cyangwa se wamburwa uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga. Ubundi uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga rutangwa na Polisi y'Igihugu, ariko uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga urwamburwa na Porokireri wa Repubulika. Reka tubabwire rero izo ndwara zishobora gutuma wamburwa uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga. Hari uburwayi bw'amaso, uburwayi buhungabanya imikorere y'ubwonko, kutumva cyangwa kumva buhoro bikabije ku matwi yombi, gucika cyangwa se gutakaza zimwe mu ngingo z'umubiri. Izo ndwara iyo zigaragayeho zituma wamburwa uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga. N'iyo ufite imwe muri izo ndwara rero, ushobora gutuma udakora ibizamini byerekeye impushya zo gutwara ibinyabiziga. Murakoze, mukomeze kugubwa neza.